dufite imana inyuranya amaboko, aho wari gukorerwa n'isoni ukahatabarirwa, aho wari gusuzugurirwa akaba ari uherwa icuba, ibyari kugusebya imana ikaguha agaciro bigihari, abacukuye inzoba imana ikazisiba bagi iyi igiye kugutabara ntabwo ije kure y'aho wasebeye. Aho wasebeye niyo ugusebeza urira. Yesu akiriho ntabyacitse. Yesu akiriho ntabyacitse. Amajwi yose agusakuriza Yesu ahagurutse atagaciro. Abakuvuga Yesu ahagurutse batagaciro. Mana Data twese uri mu ijuru, ise umwami wacu Yesu Kristo, warakoze kuduha Yesu. Yesu warakoze kudutabara utitaye aho udusanze. Benshi twavukiye ahantu habi, twari tuzi ko nta cyiza cyaduturukaho, ariko duhuye nawe amateka arahinduka. Abigishwa bati twajayo twagira uti, ugomba kumenya ko hari inzira abantu batanyuramo, hari icyapa kibuzanya kunyura ahantu ku irimbi. Yesu ategeka abigishwa bati tukubwiye icapa. Yesu ati ngewe imbaraga mfite zirusha agaciro ibyapa. Abigishwa bati turi kukubwira ko hari umuntu watewe n'abadayimoni, kubera ubukana afite bw'abadayimoni bamurimo, hari inzira abantu batanyuramo. Yesu ati n'ubundi ngewe nyura mu nzira abantu batashobora kunyuramo. Mujugunye. Yesu ati n'ubundi ngewe abo naje gushaka nabo bajugunye. Haleluya! Batuwa muntu ntawe ukimwitaho. Yesu ati n'ubundi abo batacyitaho nibo naje gushaka. Bati ye uwo ni umunyamahane. Yesu ati amahane bayagira ntarahagera. Iyo mbageze nyuranya amaboko. Ndashimira Yesu nyuranya amaboko. Mumukomera amashyi. Yafashijwe n'ukuri kw'Imana. Abigishwa baramubwira bati n'ukuri bashizeho itangazo. Yesu aravuga ngo ndusha agaciro amatangazo. Ngewe iyongeza hamanitse amatangazo ndayamanura nkamanika yanje. Habwe bati hari umuntu watewe n'abadayimoni. Yesu ati bene abo ngabo nibo naje kuruhura. Bati ye ntabwo yambara, yambara ubusa yikebesha amabuye. Yesu ati huye n'ibyo byose tutarahura. Guhura kwanjye nawe ni igisubizo. Abigishwa bati Yesu koko iyo nzira ko nta winyuramo. Yesu ati njyewe ubwanjye ninje nzira. Haleluya. Abantu bo bareba ibiboneka, ariko Yesu ndi kubabwira reba ibitaboneka. Abantu bareba ibizarangira, ariko wafite ibitazarangira. Abakumenye bafite amahirwe no kumunsi mubi baza komera murekeraho. Kuba munini rero nabyo ni ikibazo, dore ibyuya byaje. Ariko Imana yari yarabimbwiye kera nkiri muto. Imana yarambwiye ngo nzakugira umugore munini nini, mfite imyaka 16 nanjye mbandikirije ndi amina ntasheringira amina. Siko mutanye ugomba kuyibwiza ukuri. Irambwira ngo uzaba umugore munini nini, nanjye ndi amina, ariko ntawe wari wambwira ngo azanjyana amina. Icyo gihe napimaga ibiro 48, uyu munsi ndi gupima 98, kandi ngo ubwo ndi kuri regime. Regime si uzi inyama njya, ariko ntiwandenganya, nanjye nziriye vuba. Nziriye vuba rwose. Ningaruka nzababwira ukuntu naziriye. Anza ntarabaha kubuhamya. Noneho rero Yesu abwira abigishwa ati hubwo abe ariho tunyura. Baraza ngo bagihinguka hafi y'iryo rimbi. Wa muntu utewe n'abadayimoni ngo ava mu irimbi. Araza ati Yesu duhuriye he mwana w'Imana isumba byose. Nkurahiye. Imana umbabarire ntunyice urupfu. N'agashinyaguro. Kubera iki? Abadayimoni bari bari muri we bari bamutakishije, kandi aba badayimoni bari bamaze kumenya imbaraga z'umugabo uje aho ngaho.
naringize ngo nkubwire ngo uyu mugabo witwa Yesu ahakandagiye abadayimoni bari dekarara muranyumvisera ikubera iki abarusha imbaraga abarusha gukomera nabo ubwo baramutinya ariko Yesu nzagukorera n'abadayimoni baramutinya hanyuma Yesu avuga ati daimon muvemo subundi witwa ngo abadayimoni bati turi ingabo kandi turi benshi Yesu ati ntitaye ku mubare wanyu ni mu muvemo abadayimoni bati Yesu watubabariya tukaja mwaziriya ngurube ngo hari ingurube 2000 kandi abadayimoni bari 6000 hanyuma Yesu aravuze ati mushaka abadayimoni bati dushaka kuja mwaziriya ngurube Yesu ati nubundi mu byo naje gucungura ntabwo ingurube zirimo nubundi uwo nshaka n'uyu mwebwe ntacu mfana namwe n'izo ngurube ntacu mfana nazo abadayimoni ngo bahita bava muri wa muntu ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye muri uyu mugoroba ibyari biri kukwirukankaho ibyari bikubujije amahoro akira ubuhanuzi buvuze ngo nibitagaciro kuko bihuye n'umugabo birusha amaboko nibyidekarare iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gutsindwa ntabwo aba bantu banyumvise di nibyidekarare kuko ni ikimenyetso cy'uko byamaze gutsindwa abadayimoni ngo bava muri wa muntu baragiye biroshe mu ngurube nababwiye ko ingurube zari 2000 abadayimoni bari 6000 abantu bazi imibare nuvuga ngo buri ngurube yakiriye abadayimoni 3 noneho kubera kunanirwa kwakira abo badayimoni ingurube ngo zose zahise ziroha mu nyanja ndashaka kugira ngo umuntu wese turi kumwe mwiriteranira nkurikire umva agaciro ufite umva agaciro umuntu afite umuntu yabagamwo abadayimoni 6000 ariko ingurube igiyemwe abadayimoni 3 kwiyakira birayinanira birangira yiroshe mu nyanja umva agaciro Yesu yaduhaye uyu muntu wabaga mumva yabagamwe abadayimoni 6000 ariko Yesu yasanze bataramwica siko mutanyumvise di yabagamwe abadayimoni 6000 ariko Yesu yahageze abadayimoni bataramwica ibitara kwisha cya gihe ibitara gutsinze muri primeri ibyatumye ibitaratumye aisofene dry upfa cya gihe n'ubundi uyu munsi ntabwo bikikwishe kuko Yesu muri inshuti komera imana amashi uzi ukuntu abantu baduhaga iminsi uzi ukuntu wize bigoranye uzi ukuntu ku musozi wanyu bavuga Yesu we twebwe papa yigeze abwira mama ngo nta kiza kizamuturukaho none dore abantu baturutse kuri mama ubu se turi babi aya tubwizanye ukuri kagasura dufite ni Yesu ibi byishimo dufite ni Yesu batwibaza ariko barahebye hahirwa uwacaniwe n'Imana byako kuwacaniwe n'Imana iranamwenyegereza murekeraho ngiye mu ndege bwa mbere ngiye Dubai narunamye ndarira uwo twari turi kumwe abanteye inkokora ati babazi mu biwanyu bakomeje kugukurikirana nanjye nti ntabwo ari abazimu ndahubwo nibutse reka nkubwire ibitara kwishe mama kubyara uzi impinja zaguye ku bitaro aho mama wawe bamuhereye uruhinja ruzima abandi bahakiriye intumbi aho mama wawe bamutumye isume abandi babatumye udukarito ibitara kwisha ico gihe uyu munsi ntibikigushoboye abirigwa bagambana nibagambane abataga indege bakaja kuzana uburozi muri Tanzania nibagende ariko nta munya
mu marupfa mbere yo gupfa uzi kurinda mana yewe mana mumpa mashi tamashi numva dijarihe shiramwe ingoma morekeraho abadayimoni batatu ingurube inanirwa kubakira birangira ngo ingurube ziroshe mu nyanja abungeri bari baziragiye ngo baratatana bagira bate barirukanga baravuga bati twabera twahuye n'abagabo ariko yuwe arenza abo twahuye nabo barirukanka abungeri bakagenda bakagira abantu bari mu tubyiniro bati niko muracakomeje kurara mu kabari ngo muri mu tubyiniro abari mu tubyiniro bati tutarahe mu tubyiniro twakora iki abungeri bati nuko mutaza umugabo dusize aha hirya ari kurebana n'abadayimoni bakagira isoni bari mu tubyiniro bati ngwiki abungeri bati mureke ibyo byo murimo muze murebe umugabo utanga ubuzima abari mu tubyiniro bati wenda tuzasubira ikindi gereka tubanze tujye kureba umugabo witwa Yesu haleluya abungeri bakongera bakirukanka bakaja kureba abantu bari kunywa inzoga bati niko muracashobora kunywa inzoga abari kunywa inzoga bati none ko ibitoki bigihari abungeri bati nuko mutaza umugabo uri kumara inyota hahijya ari kurebana n'abadayimoni bakidekarara icyamba namwe mukaza mukaja kubareba abari kunywa inzoga bati wenda tuzasubire mu kabari kindi gihe reka tujye kureba uwo mugabo witwa Yesu abungeri bakongera bakiruka bakaja kureba abantu bari kurwana bati muracashobora kurwana hari umugabo ukiza ibisazi agatanga agakiza ntabwo muzi wa muntu wabaga mumva abandi bati turamuzi wikebeshaga amabuye abandi bati turamuzi ubu Yesu yamuhaye ubuzima yicaye afite ubwenge nk'abandi abari kurwana bati wende tuzagaruka ikindi gihe reka tujye kureba ibyo bitangaza biri gukoreka twasomye ngo abantu baza ari benshi siko muri bibiliya yawe handitse abantu baza ari benshi baza kureba ngo bageze aho Yesu ari basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye afite ubwenge nk'abandi kandi ngo yambaye baratinya bati uyu si niwe nawe akababwira ati ni njyewe none se ko tuguheruka wambara ubusa byagenze gute undi ati nambaye ubusa ntari nahura n'umugabo uzi kwambika uzi ko murushedi muracyafashwa ntabwo munaniwe haleluya babandi bahuruye baraza ibyo mu byihorere baraza basanga wa muntu yicaye yambaye udukweto twiza bati burya si nawe uzi kwambara congo undi ati nambaye bodaboda ntarahura n'umugabo uzi kwambika ndashimira Yesu aho muhuriye amateka arahinduka ineza ya Yesu si iya none ahubwo irasanzwe iyakurengeye batazi kuzarengerwa iyagukuye ku iseta iyakurinze bashaka kukwica iyakurukije y'amarozi iyarwanya urugamba utarushoboye iravuze ngo n'uyu munsi ikomeje kukurengera subi iminota wambaye ntabwo irangira njyewe uyu mubona ineza Yesu narayibonye njyewe maze ameza n'inshatse twakubitanye n'inzara ngiye n'umugabo imiryango itwibagirwa nk'abapfuye kandi duhari ariko Yesu utibagirwa basenze haleluya haleluya akira ubuhanuzi buvuze ngo nubwo byasamye ntabwo bizaguhekenya uko byasamye siko bihekenya imana ifite ubutabazi burenze iby'ibiguhiga ibiguhiga bizarangira ariko ineza Yesu izahoraho muvuge ngo amen duhura n'ikigeragezo cyitwa inzara umutware wanjye naravugaga ngo sheri inzara iratujya muvuga muzina ndavuga nti sebaso ati sheri noneho mvuze mu izina ntiwitwa damasene
Ati ko mbwiraga ngo ndi sheri. Nduri seba sore jada masene. Umunsi wa mbere turaburara, wa kabiri turaburara, umunsi wa gatatu turaburara. Umunsi wa kane arambwira ati haje imana mwavuganye ngo iki? Haje weho ntabwo wavuganye nayo. Ati ni weho wavuganaga nayo cyane. Cyangwa burije dutaye. Ndi imana yaravuze ngo tuzajya ati none twicishije inzara, ndi buretse nje kuyibaza. Nubwo nari mfite inzu itari nziza, ariko nari narashizemo icyumba cy'amasengesho. Ndagenda mfukama mu nzu mu cyumba mbwira Imana ni niko wowe Mana. Kwambwiye ngo tuzajya, none inzara ikabitwisha. Imana irambwira ngo mwana wa humura mugiye kurya. Ngira ngo nako kanya. Naho ivuga ku itangiriro, ikavuga ku iherezo hagati kahagira ibanga. Ariko nubwo hagati hagira ibanga naho irahakora. Iyi Mana ivuga bike ariko igakora byinshi. Hari n'ibyo ikora kandi itarabivuze. Se muranyumvise, hari ibyo ikora kandi itarabivuze. Imana ivuga bike ariko igakora byinshi. Ubwo sejo bundi 2019 twiteguye vision 2020, buri wese aravuga atumva. Nubwo ntaba naraguze imodoka nzagura moto. Ndati ni ntagura moto nzaba mfite igare. Ariko vision 2020 twagiye gutungurwa n'itangazo we. Insengero zizakomeza gufungwa, utubari tuzakomeza gufungwa, amashuri azakomeza gufungwa, abanyarwanda bose barashishikarizwa gukaraba intoki bashiramo metero. Umudive na wabararirimbye ngo mu byo twari twiteze, twari twapanze mwigana migambi. Coronavirus ndi warurimo. Haru wari warayipanze, ariko no muri corona Imana yabanye. Ababonye Imana muri corona mutanga abandi mutere haleluya. Ababonye Imana imipaka ifunze, ababonye Imana turi muri guma mu rugo. Data wa twese uri mwijuru we. Kuwa mbere guma mu rugo, kwa kabiri guma mu rugo, kwa gata hariko twabonye Imana. Twabonye Imana turi muri guma mu karere. Twabonye Imana amasoka atari kure. Twabonye Imana. Mana wangiriye neza, mana nanjye ndagushima. Dalala tata, ntabwo wandemanya amahembe. Murekeraho. Ewe mureke duta. Ariko rero namwe muzikoshanya ndataha kure. Iri iwacu hari isoko ryitwa Mahoko. hari igisambo baherutse gufata cibye baragikubita baragikubita. Inkoni zikirembeje kiti mureke mbabwire. Bati vuga vuba tugukubite. Igisambo kiti murabizi mungirire vuba ndataha kuri. Bose barasetse igisambo kiba kirabacitse da. None rero ndataha kure. Ariko rata aho gutinda mu bitaro, twatinda mu rusengero. Ami wanjye Yesu uri ngayingira ngo simbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ngo simbere n'inyuma singikangwa na Satani. Murekeraho. Kuko amasaha aragiye. Wewe wicaye imbere, haleluya. Haguruka. Mbonye hari umuntu wari ukwiteze agambiriye guharabika izina ryawe, kukuvuga uko utari, akagusebya, akakwandagaza. Ariko mbonye marayika aje ahagarara hagati yawe n'uwo muntu. Umuntu yashaka gufata imyambaro yawe ngo akwambike ubusa. Akabafashe mu mugongo wa marayika.
akabacitse intege imana irambiye ngo ihagaze hagati yawe n'ibyari byiteze kugukoza isoni hanyuma iyicariri ndangije rero gusenga imana ivuze ngo turajya ngira ngo nako kanya mbandaje mbwira umutware nti sheri ubwo mpita nongera kuvuga ngo sheri nti wongere kurira nti wongere kuganya imana ivuze ko tugiye kurya atubwara imana ibivuze amen turongera turaburara noneho nari nihagazeho nanje ariko kuko nari ntwite abamama mwebwe murabyumva vuba sinzi ukuntu nafashwe n'isereri ndebye mu zuba gatombo n'abazungu bari guceza naho ntabwo ari abazungu ahubwo n'isereri nanje mba ngiye kujyama nabuze ibitotsi ariko mw'abantu b'imana inzarira ryana we inzarira ryana buri bitotsi kare ngiye kumva numva umuntu arakomanze inzu ukuntu nahengereje guca nabaga ndi mu cyumba cyanjye nkarebana n'umuntu uri hanze takure imana itakura umuntu mureke mbabwire ni muhumure umugabo twiringiye arashoboye akura ibishoboka mu bitari kuzashoboka ibitagira ishusho bihishusho ibyari bipfuye arabizura abatananiwe mu mpera uyu mugabo amashe Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko bimurekeraho noneho mbona n'umuntu ufite akantu ka mvirope ndagenda mukinguriye arambwira ngo nyirapasi ku buzima urimo ndabuzi ariko nanjye nta kindi mfite nkuzaniye ubugari narabufashe navuze indimi nka 50 nti utereze keri peda amina ndi kwishimira ubugari mba ndinjiye mu nzu mfata udukwi ndacana vuba vuba ubugari nshikiraho gakenda teka ubugari buhiye nshaka isosi n'isosi ndayibura ariko nibuka ko dufite amazi mu nzu mfata amazi ndateka arabira nyashyira mu isorori ubugari mbushyira ku iparato ndagenda mbwira umutware ntibyuka nahishije araza ari kwihuta mbamuhaye amazi arakaraba akimara gukaraba abapfunduye ya sorori kuko ubugari bwawe buri ku iparato abarapfundu ati ati naye nayo turakaraba ntoya nti ni isosi ati ngo iki nti ni isupu ati turayijya gute ndi guco nyine umugabo yakoze matiwe ati ko ndi kumva bitaryoshye nti hangana ariko abakozemo ubwa gatatu biramunanira ngewe ubugari naraburiye n'amazi ndayagutumira umugabo aje kuryama nimugoroba ndongera nshana umuriro ndagenda mfataho ubugari bukeye ndatetse ndongeye ncusha amazi arabira umugabo ndagenda mubyutse araza arongera ati nani ya mazi ntibativuga ngo ni isosi ati ngo iki ntivuga ngo ni isupu mu gukora amamize mbona amarira arazenze aramanutse kuva nabaho niho nari mbonye amarira y'umugabo nahise ngira umubabaro ndavuga ni mana warambeshe uwakugira twe wehaye amazi n'ubugari wabirya imana iraceceka ndavuga ntubwo imana icecetse reka mbwire yesu niwe waducunguye ndahaguruka noneho nti yesu wowe nasko n'umwuka wera ubu bugari busigaye ndabubazanira ku musozi kandi mwe nta n'isosi ndabatekera hoshi amina naraye ntasinziriye kare 9 z'ijoro narahagurutse mfata ubugari bwasigaye n'akajerekani n'umwuko n'ikibiriti n'agasafuriya nakoze urugendo rw'amasaha 5 n'igice kandi ntwite n'amaguru njya ku musozi witwa ndabirambiwe najyaga ndumva ngo hari umusozi witwa ndabirambiwe ngeze kuri uwo musozi nahasanze iteraniro rinini ndavuga nti iteraniro ntabwo narijyamo ninjye wageragejwe kuruta abandi iyo uri mu kigeragezo wibwira ngo niho hoho wenyine ariko ndagira ngo nkubwire ko ntabwo ari weho wenyine humura hanyuma narihereye ndavuga nti yesu twumvikane nta mikino wowe na siko n'umwuka wera ubu bugari ni mwebwe njya kubutega nta n'isosi ndabatekera hoshi amina nacanye umuriro ndi kwitotomba umuriro urafatwa tereka agasafuriya n'amazi amazi arabira nteka ubugari ndi kwitotomba nti yesu twumvikane nta mikino wowe na siko ubugari bwarahembushyira hariya nti yesu nta mikino nategereje yesu ndamubura ntegereza imana ndayibura ndatangira ndarira
ariko mu minota mike ngiye kubona mbona umugabo usanzwe araje ahetse igikapu cyo mu mugongo arambwira ngo mada ubugari watekeye imana nshuti zanjye imana iriho tuzibwire ngo imana izazi wawe n'ibirenge ntuzatekereze ngo izahagarara hano ari yibabwiriza uku ni ko imana ivuga ndakanwa cy'imana imana iri muri njye igihe cyose uzabona umuntu w'imana guhagaza imbere uzajye umenya ko ari imana iri kuvugana nawe imana ikorera mu bantu yaremye mbona umugabo araje arambwiye ati mada ubugari watekeye imana irambwiye ngo ninze mbuge nahise ngira ubwoba bujya twivovota imana itaraza nahise mvuga ngo mwese niweho mana ati ndi umukozi wayo ubugari yarabufashe umugabo araburya n'agasafuriya aragakomba ntabwo ati yaba ubugari watekeye imana ngo uburyohewe arakomba arangije ati madati ndagiye none kugiye ati imana irambwiye ngo ngusigire kino gikapu igikapu naragifashe mfunguye nsangamo ibitenge bibiri bya wagisi ntabwo nishimye navuze n'imana sinagusabye ibitenge nagusabye ibyo kurya numva ijwi rituje rimbwiye ngo mwana wa bujya mu bibazo tuba turi kumwe nayo kwa kundi uba uri kwivovota imana muba muri kumwe numva ijwi rirambwiye ngo mwana wa koramo umufuka w'imbere urasangamo icyo nakubikiye nafunguye umufuka w'imbere mu nda mu gikapu nsangamo ibihumbi mirongo itandatu nuzuye umwuka wera mvuga indimi nka mirongo itanu ndi utereze kere peteze amina numva ijwi rirambwiye ngo iryo ni itangiriro ryo kurya uzarya kandi uzagaburira n'abandi ubu se ubu muri kubona ndi umugore w'inzara oya tubwiza nyukuri umugore wambaye guca nijoro ubwo se ari ku manywa kefan payidine hose kina ansisitayidone shivone pa dufite imana inyuranye amaboko aho wari gukorerwa n'isoni ukahatabarirwa aho wari gusuzugurirwa akaba ari uherwa icyuma ibyari kugusebya imana ikaguha agaciro bigihari abacukuye inzobe imana ikazisiba bagiye iyi igiye kugutabara ntabwo ije kure y'aho wasebeye aho wasebeye niyo ugusebeza urira mureke dusenge oya nzagaruka kubabwira ukuntu ni muri uyu murozi izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye ni saa sita na mirongo ine n'itanu noneho abavuye mu kabari abavuye mu tubyiniro ngo bageze aho yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni aricaye afite ubwenge nk'abandi baratinya bati bigenze bite wari utewe n'ingabo z'abadayimoni ati nasaze ntarahura n'uzi gukiza ibisazi ibibazo ufite yesu abifitiye igisubizo uko bingana kose ubwo ayigrenedayi zinideni uri inshuti na yesu byose birashoboka muvuge ngo amen ubundi subwo iminota ntiyagera ubundi hari abamarayika bashinzwe kuturinda hari abamarayika hari uwitwa Rafayeli ashinzwe kuturinda niyo mpamvu ujya kumva umutwe urakuriye yesu we uzi ko ndi kumva ngiye nko gusara ujya kumva umuntu araje akubwira ati imana iravuze ngo ikurinze ibisazi hari marayika uturinda witwa Rafayeli niyo mpamvu unyerera gake muri dushe yesu we nari mfuye disi burya ntabwo ari uko uzi kwiramira hari marayika witwa rafa ye hari uwitwa mbabwira undi witwa mikayeri we ashinzwe kuturwanirira we niyo bibaye ngombwa fata n'ubuhiri abanzi bawe baje kuzana uburozi agafata ubuhiri ati mwibeje waje gusanga ugasanga basubiranyemo bakagutegera mu nzira ngo barakwica watambuka bakagira ubwoba burya si wowe batinye mikayeri mwakomere imana amashyi hari n'uwitwa Gaburiyeli ushinzwe kuzana ubutumwa wa wundi wasanze mariya akamubwira ngo ugiye gutwita
niwe imana ikoresha ukumva muhanuzi aravuze ngo wi izakujyana muri Amerika uzabyara umwana w'umuhungu ni marayika Gabriel uzana ubutumwa turashimira imana iduha marayika Rafael utuzine crane tigron uturinda marayika zendene tigron da hazime de coffee pe izine de niyo mpamvu rara mu nzu marijo zirimo ikazenguruka tiyibeshe ngwise mu kanwa iyigiye kwibesha Rafael aravuga atako nakanwa kumukozi w'Imana have marijo zati ndabyumvise boss iyi mana igiye gutabara umukiranutsi byaremwe byose bitiza amatwi naringize ngo nkubwire ngo Yesa dutabara atita hadusanze ubuzima bwose urimo ubwo wanyuzemo nubwo bugoye ntabwo bwabuza Yesu kugutabara mureke twongere tumugirire icyizere haleluya uyu muntu wari warishwe n'abadayimoni wari warafashwe n'abadayimoni nawe yarahagurutse ahimbaza Imana uzi kurinda mana kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemesa yuko azangirirane baba ari kuri banki ya beka baje kubona bakabona na watonze umurongo bati uyu si wawe undi wabaga mu mvara undi ati nabaye mu mva ntari nahura n'utegeka imva haleluya bagera kuri populaire bakabona na watonze umurongo ati umwana wanje yiga hari igisenyi mumpereze borodoringa y'amafaranga bati uyu si wawe undi bari barabohesheje iminyururura undi ati bamboshe ntarahura n'ubohora kuzaniya makuru avuga ngo Yesu gutabaye atitaye ahagusanze ibyo bakuvuze bitaye agaciro igifite agaciro ni Yesu yakuvuzeho haguruka dusenge mwakire neza ijambo ry'Imana ndashaka kukubwira ijambo riryoshye rivuze ngo Yesu akiriho ntabyacitse Yesu akiriho ntabyacitse amajwi yose agusakuriza Yesu ahagurutse atagaci ro abakuvuga Yesu ahagurutse batagaci ro mana datwa twese uri mu ijuru ise umwami wacu Yesu Kristo warakoze kuduha Yesu Yesu warakoze kudutabara utitaye aho dusanze benshi twavukiye ahantu habi twari tuzi ko nta cyiza cyaduturukaho ariko duhuye nawe amateka arahinduka ntabwo tuzakuvaho wowe ufite ubuzima bwa none ukagira n'ubwejo ibitariho urabirema bikabaho aho twari kugwa warahagaze ibyari kutwambika ubusa uri kubita bitaratwambika ubusa wadutabaye bitaratwica turacyafite amahirwe ibyishi ingurube twebwe byaratunaniye ibyishi inkoko twe byaratunaniye ibyishi inkwavu twe byaratunaniye inka twavukiye rimwe ntizigihari ariko twebwe turacyariho Hallelujah. Duhaye agaciro amaboko Yesu yakoresheje. Duhaye agaciro icyubahiro yasize. Duhaye agaciro ubwiza yasize. Duhaye agaciro ineza yaduhaye. Kuko ineza Yesu si ya none gusa. Ahubwo irasanzwe. Imana irambwiye ngo buri wese nazamura amaboko. Imana izanywe no gutanga imbaraga ku bantu barindiriye mu nzu yayo. Imana yirukanye ibyari bishaka kubakoza isoni ije kuba ku murimo wayo kuruta cyane ibishaka kuwusenya iravuze ngo umuntu wese wateye intambwe akaza afite umutima wo guca bugufi Imana iravuze ngo imuhuje n'iby'umumaro imuhuje n'ibyo yaje gushaka abari bari kurira Imana irabahojeje abari bafite indimba Imana irabatabaye yewe wakomerekeye mu rusengero Imana ikuzana icomoro kiruta igikomere wakomeretse Imana yongeye umubare mwinshi w'abakizwa igabanisha uw'abarimbuka ubwami bwayo irabwaguye mbonye urusengero rwa etaje kandi rutari hano mbona urusengero rwa etaje Imana irambwira ngo ije kubaka umurimo no gusenya abashaka kuwusenya Imana ikijije indwara z'amayobera
iravuze ngo nimuhumure umugambi wayo uracyakomeje mutegura amasengesho y'iminsi ibiri imana ije kwirukana umurozi wabigize umwuga imana ije kwirukana abasambanyi bananiwe gukizwa imana ije gutanga agakiza k'umwimerere gafite imbaraga aya masengesho muyategure ubwami bw'imana bugiye kwagukira muri mwe imana iravuze ngo ije kwigisha abantu ijambo ryayo no gutuma basobanukirwa ababyeyi aba mama barimo no mwese muzamura amaboko aba mama mwese muzamura amaboko aba mama imana iravuze ngo yubatse ingo zari zisenyutse kandi tanze amahoro ku bari bayabuze imana kandi yaguye elebont imbago mu ngo zacu iravuze ngo irabakunda nimuhumure ntabwo abanyabyaha bazabuza abakiranutsi gutabarwa kandi uwiteka arabanezerewe uwiteka arabishimiye yesu we Imana yirukanye impfu muri twe Imana yiruka tapase zonite sofeketa sinode nanato senogero fesope Imana igukuyeho urupfu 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 nimwakire ubutabazi bw'Imana kandi amahoro y'Imana ari kumwe namwe Imana irabarengeye tugukomeye mu mashi tukuvugirije mundo urakabyarura gaheka tituzakuvaho none niteka ryose amen murakoze cyane ndabakunda